Reba imyitozo ikomeye cyane ikipe ya Rayon Sports imaze gusoza none ngaha mu kanya kabisa mu Nzove. Abakinnyi bose akaba bitabiriye imyitozo kabisa, bameze neza cyane kabisa, 5 kuri 5. Urabona abo bita Bamborenga Fitina, urabona abo bita Aluna Musa Majaliwa kabisa, ukomeye cyane kabisa. Omborenga ameze nabi cyane, avuga ati: "Njyewe noneho nshaka kugira gute kugira ngo nemeze abari nanjye nanabatsindira n'ibitego kabisa." Urabona ko ameze neza cyane kabisa. Urabona ko mu by'ukuri bamwe mu bakinnyi bajya bakunda gukoresha cyane cyane mu gusimbura, nabo urabona ko bameze neza cyane kabisa. Umwana bita Ishimwe kabisa, murimo murabona uwo bita Fisto, urabona w'umuzamu mu kapiteni bita Muhire Keve kabisa, nawe ameze neza cyane kabisa. Imyitozo yari yiganjemo imbaraga zikomeye cyane. Iyo myitozo ya nyuma, bita Sefu na Sayimana Aimable, nawe ubona ko na Sayimana nawe yasubuka imyitozo, ameze neza. Haji nawe ameze neza cyane kabisa. Urabona ko bose bameze neza cyane kabisa, 5 kuri 5. Mbabwira ko rero ikipe ya Rayon Sports iri kwitegura umukino igomba guhuramo n'ikipe ya Rutsiro. Rero nahoze mbona rwose Rutsiro ubita Scovi ariho aradekarara, avuga ati: "Nyaboneka, njyewe ndi perezida w'abafana, imyanya y'uperezida bw'abafana sinzi umuntu uyibahereza uwo ari we, ariko ati rwose nti jyewe, ati Rayon Sports yamenye izaze iri menge, ati izaze yiteguye, ati ibintu rwose bimeze neza cyane kabisa, 5 kuri 5." Ariko Rayon Sports yo ku myitozo yayo kabisa imeze nabi cyane kabisa, iriho iravuga ati: "Rwose umwitozo tugomba kuwukora neza cyane kabisa." Ndaje ndabereka gato cyane uburyo abakinnyi bose batambukaga mu kibuga bameze neza cyane kabisa, bavuga ati: "Uyu mwitozo kabisa bimeze gute, bimeze gute, bimeze gute?" Rayon Sports bigaragara ko mu by'ukuri ni kimwe mu makipe mu by'ukuri yiteguye neza, yiteguye neza. Se Rayon Sports benshi barimo baribaza ngo: "Ese irabona intsinzi ya kabiri?" Charles Bare uramubona ati: "Rwose ngomba kubahereza intsinzi yindi ya kabiri." Urumva ko rero mu by'ukuri umwitozo wari ukomeye cyane kabisa, n'umwitozo wa nyuma bakoze, kubera ko icyo bagiye gukora ubu tuvugana, bagiye kwita bakomereza Igisenyi, bagende rwose baryame Igisenyi rwose babe batuje, ubundi babanze banaruhukemo neza cyane gato cyane. Urabona ko rwose Charles Bare aravuga ati: "Ninjye mwataka iyo Sport iri kugenderamo." Bita Adama Bagayoko nawe urabona ko ameze nabi cyane kabisa. Abataka b'Abanyasenegal nabo bameze neza cyane kabisa. Urabona ko rwose mu by'ukuri ni imyitozo yari ikomeye. Ndaje mbereke rero umwitozo wose muri rusange, ariko mbere yaho gato cyane ndaje mbanze mbona ko n'abazamu bameze neza cyane kabisa. Ariko mbere kugira ngo gato cyane mbere ku mwitozo wose muri rusange uko uwatangiye nuko uwasojwe, reka mbanze ngaruke gato cyane, ngaruke ku muntu ufite ikibazo icyo ari cyo cyose. Mu by'ukuri hano hari umuganga uri kugenda yandika amateka, ari kugenda afasha abantu bagiye batandukanye. Kenisi yaramufashije, Kenisi rwose yagiye amufasha byinshi cyane. Kenisi wa TV1 niwe umwe mu bantu bari gutanga ubuhamya bukomeye cyane. Nawe rero wafashwa kabisa. Umuntu ufite ikibazo rwose icyo ari cyo cyose, dore muganga ugufasha buri kintu cyose kikagenda neza. Hari umuntu wakuriye amafaranga, hari umuntu ufite uburwayi bugiye butandukanye. Mu by'ukuri dore umuganga urimo kugenda afasha abantu rwose mu buryo bugiye butandukanye. Ndakubwiye, dore uyu mukobwa muri kubona yuko ari karagura mu mazi, ni uwari wariye amafaranga. Umuhungu rwose agira gutya arayagaruza. Yari umuhungu wo muri diaspora wibera hanze, agira gutya rwose akajya amuha amafaranga, birangira yariye, ariko agira gutya arayagaruza rwose, nta bintu byinshi cyane. Uyu muganga ari gukora cyane, ari gukora cyane. Jya ubona kuno nawe aho waba uri hose arakubwira ati: "Fata ibase ngo ngushikire." Umuntu wese waba warakuroze cyangwa se ikiri hose akajya akabikwereka. Uyu nawe muriho murabona aha ngaha wahindutse inka, nawe ni umukobwa rwose. Ati ni umukobwa nawe wariya wagiye guca inyuma umugabo we, akajya kwisambanira n'abandi bagabo n'izindi nsoresore zo mu kabari rwose. Arangije ahita ikintu ahita amutereza kuba inka akiri aho ngaho, bamusanga aho ngaho rwose yabaye inka rwose. Mw'abantu mwe, ndakubwiye ngo uyu muganga ari gukora ibintu by'ibitangaza, ari gukora ibintu bigiye bitangaje biteye ubwoba. Ndakubwiye, ndakurahiye rwose, ndakubwiye. Urabona ukuntu barimo bararwana, avuga ati: "Nyaboneka, nyaboneka, nyaboneka, nyaboneka." Ati: "Kuki usigaye ujya kunshuma n'izindi nshoreke, n'izindi nshoreke?" Aragufata, niba ari nk'umuntu ashobora no kumuhindura inzoka, ashobora no kumuhindura igikira, ashobora no kumuhindura iki. Ndakubwiye ngo uyu muganga we ateye ubwoba, uyu muganga we ateye ubwoba, afite imbaraga zidasanzwe. Ushobora kuba ufite ubona ubucuruzi bwawe butari kugenda neza, aragufasha ukabona abakiriya benshi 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 cyane kabisa. Waba ukeneye kuba wenda wazamura ubucuruzi bwawe, cyangwa se waba ukeneye kuzamurirwa imishahara mu kazi, byose abigufashamo, akazi kawe kakagenda neza. Ushobora no kuba nta n'amafaranga ufite, akaguha amafaranga rwose, akaguhesha amafaranga rwose. Nta mikino rwose afite uyu muganga we. Ndabwiye ngo uyu we n'akasamutwe, uyu muganga ndabwiye ngo we rwose ateye ubwoba. Ndakubwiye ngo muvugishe rero kuri izo nimero ubona ngaho kuri screen, agerageze kuba yagufasha. Yaba ari umuntu wakuriye amafaranga, ari umuntu wakwambuye, yaba wenda hari umuntu waguteza imitwe kurya amafaranga mu buryo bugiye butandukanye, waba ukeneye kugaruza amafaranga, byose ajya gutya akabigaruza, nta kintu nta. Reba uyu mumama, ni umumama rwose w'umukristo w'umwadeperi rwose ukomeye cyane. Ngira ngo muramuzi, ni umupasiterine, muramuzi. Dore rwose ari kwishakira amafaranga, amubwira ati: "Fata ibase, numara gufata ibase," ati, "ugire gutya uyirambikemo inote n'igiceri, ugira gutya, gira gutya, ubundi amafaranga rwose urabona amafaranga," ati, "waguze inzoga," ati, "y'abakuru, ubundi," ati, "ndabigufashamo neza cyane." Urabona ko kabisa rwose arimo agenda amwifashiriza neza cyane rwose, amafaranga rwose akaza hano. Umugore we yavuze ati: "Ngenda tumiza n'ibitangazamakuru bibe bihari." Nawe rero ushobora kuvuga ati: "Reka ntumize abandi." Reba amafaranga, dore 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 amafaranga, niyo waba uri hanze, aho waba uri hose, aragufasha rwose akagukubita amafaranga rwose. Dore nguyu umupasiteri muramuzi cyane. Nyuma y'uko rero insengero bazifunze, aravuga ati: "Ubu nabaho gute? Reka nshake rwose uyu muganga agerageze kuba yamfasha rwose, mbashe kubona ubutunzi, mbashe kubona ubutunzi, mbashe gutunga ntunganirwe." Dore nawe yumiwe, aravuga ati: "Numiwe, ibi ni ibiki?" Mugane rero twigarukire mu Nzove rero, dutangire umwitozo. Icyapa cya Skol natangiranye nacyo cyane kabisa. Umuzamu kabisa nimero ya mbere kabisa ameze neza cyane, wakoze kuri match y'ejo bundi, Charles Barati. Ndamanuka ameze neza cyane kabisa, ndakomeye, nta kibazo mfite. Ati: "Rwose ngomba kujya gutya agatsinda ibitego byinshi cyane kabisa." Umutoza wa fitness agenda amanura ibikoresho, avuga ati: "Njye rwose hano mu Nzove maze kuhasiga irangi, maze kuhafatisha kabisa, irangi rimaze gufata cyane kabisa." Umutoza w'abazamu nawe ati: "Ibikoresho ndi kugenda mbimanura neza cyane kabisa," ati: "Nta kibazo na kimwe gihari." Uwo bita Ganijuru nawe ati: "Rwose ibintu rwose nta kuntu nagenda rwose ntafashije abatoza kabisa, kugira nanjye ngira gutya rwose ngenda manura utuntu." Abamujyanama Claude nawe bameze neza. Bashimwe Fiston turamubona kabisa, avuga ati rwose, ati: "Nta kibazo na kimwe gihari," ati: "Ikipe ya Rayon Sport mayibayemo neza." Charles Bare ndetse na Fiston, ati urana wa mutoza wa fitness fit rwose avuga ati ari kumanuka se. Kumwe mu batoza mu by'ukuri utapfa kubona yarakaye, aba yishimye cyane igihe cyose, kenshi cyane kabisa yishimye, yibera mu byishimo. Umwe mu batoza mu by'ukuri b'abahanga cyane b'abanyamahanga rero banyu mujya mukunda kumbaza, bagiye gutangira gukonkoboka muri Marina. Mubona abanya Senegal kabisa bameze neza cyane kabisa. Uramubona uwo bita Azizi Bassane kabisa, uramubona ko umwe mu bagabo mu by'ukuri, umwe mu basore bitezwe mu winger ukomeye cyane, uri kugenda wirukanka, agenda azamuka, azamura intera umunsi ku munsi, umunsi ku munsi. Ni nka uwita Adama Bagayoko, shusho w'abareyo. Uramubona Adama Bagayoko, amapataro aba yazanze yayishyize hejuru rwose, avuga ati: "Njyewe wundi bazanyumva." Uyu ni umwana n'ikipe y'igihugu Amavubi ishaka yamuhamagara, nta kipe y'igihugu n'imwe arakinira. Urumva rero ashaka Umukongo Brazzaville nawe muramubona mu bakinnyi bamaze gusa nkaho rwose bamaze gukonfirma hariya rero muri kariya gace. Kiriya kirere arakizi, ni ikirere mu by'ukuri yahoze anatangaza ko rwose ari ikirere mu by'ukuri yahageze impumeko impumeko y'ikirere cyo muri Kongo aba ari kuyikurura neza cyane kabisa. Bivuze ngo rero agomba kuzakora amateka akomeye cyane. Abakongwe urababona inyuma rwose, uwo bita Niyonzima Olivier Sefu, Fombolenga Fitina Master, urababona nawe ati turabona bamanuka banaseka, bavuga ati: "Iyi kipe irambabaje, Rutsiro ndayikubita ibitego, ubundi ibindi rwose muzagire gutya," ati: "Ibindi rwose muzabimbaze," ati: "Muzabimbaze nyuma rwose," ati: "Nta kibazo na kimwe mfite rwose." Abariyo ati: "Mwebwe bariyo mukomeze mugire gute rwose, mutuze, mutuze, mutuzemo," ati: "Ntimugire ikibazo n'iki na kimwe," ati: "Ikipe ya Rayon Sport tugomba kugira gutya rwose tugatsinda." Uwo bita Nsabimana Aimable yaramaze iminsi 2 adakora umwitozo kubera yuko hari amafaranga Rayon Sport yari imubereyemo, naho byamaze gutungana. Ubu ngubu rwose Nsabimana Aimable muri defense azaba afunzemo neza cyane kabisa, rwose ameze neza cyane. Umwitozo w'umunsi arawukora, ndetse n'uw'ejo abazawukorera ku Gisenyi, nabwo bazawukorera ku Gisenyi kuri stade Umuganda, naho bazanakinira bameze neza cyane kabisa. Ati: "Iyi gahunda nta yindi," ati: "Ni ugutsinda, ni ugutsinda, ni ugutsinda, tukagira gutya rwose tugatanga umusaruro, ubundi ikipe ikagira gutya rwose ikagira utuntu tukagira twe tukaba tugenda tugira utuntu tugira gutya rwose twikorera neza cyane 5 kuri 5." Nuko abakinnyi iyo bajya, abahungu banjye, nuko bagiye bamanuka, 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 bamanuka. Captain wa mu defenseur umaze gufatisha abantu, amaze gufatisha Omar Inyingi cyangwa se imari nyinshi, uyu nguyu mu defenseur kabisa nta muntu umwe umushidikanya. Umuzamu nyamunye w'umunyasenegale nimero ya mbere kabisa nawe uramubona neza cyane kabisa. Kandi Ndiaye, ninde umubaza, ninde wagira ikosa amushinja mukurikije match yakinnye kuri match ya Gasogi aheruka gukina? Yitwaye neza cyane. Umwitozo tuba turawutangiye, nta kibazo n'iki na kimwe rwose dufite. Ni uko umwitozo twawukoze, ni uko umwitozo wakozwe, bigaragara ko Rayon Sport imeze neza cyane, imeze neza cyane, yiteguye gukora ibishoboka byose ikabasha kuba yagira gutya rwose igatsinda ibitego bitari bikeya, kubera ko ikipe zirimo zagenda zitsinda ibitego byinshi. Ngira ngo muhaza kubona ibyo ikipe ya Polisi ikoreye ikipe ya Kiyovu. Nyaboneka, Kiyovu iri kugana hehe? Abayovu muri hehe? Abayovu nyaboneka ni mugiye gutya mutabara ikipe yanyu, kubera ko rwose ndabona ibyayo bisa nkaho byamaze kugira gute kurindimuka, ibyayo bisa nkaho rwose ubona ko rwose bidahari. Uri kwibaza ngo ese bimeze bite? Abayovu muri hehe rwose? Muze mugire gutya mutabara ikipe yanyu, kubera ko ahantu iri sinzi ahariho kabisa. Ku mutoza wacu, cyangwa se ku mutoza twemera turi benshi, Robertinho, ari kugenda atanga amabwiriza avuga ati: "Gahunda mfite, mu badefansire mukanure neza, hagati mukanure neza, abataka nugera imbere y'izamu ntukazuyaze, jya uhita ushota mu ncundura, nta kindi ngusabye." Ubundi ibindi rwose bigire gutya, ibindi rwose bigire gutya rwose byikore, intsinzi tuyimanukane tuyitahane, nta kibazo n'iki na kimwe gihari. Dore chat mba ngenda nakirwa n'abantu bagiye batandukanye bambwira ati: "Nyaboneka rwose jya udukubitira amakuru muri Rayon Sport, tubwire ati bimeze bite, bimeze bite, bimeze bite." Ariko nta kindi kiba cyanzanye, mba ngomba kugira gutya rwose amakuru nkayazana cyane 5 kuri 5 kabisa.